n'ubutwari n'insinzi. Oreyo, oreyo, oreyo. Urakoze cyane. Babaye aba vice perezida hano, nkoramutima, banyamuryango b'umuryango wa Rayon Sport, perezidante w'icyubahiro w'ikipe y'abakobwa yacu, sekereteri w'umuryango wa Rayon Sport, sekereteri generale wa ikipe y'abakobwa, abakozi b'umuryango wa Rayon Sport muri hano, n'izindi nshuti zadusuye ntashoboye kuvuga ariko mu byubahiro byanyu mwese mbahaye ikaze muri uyu mugoroba muri iki cyumba. Nifuza ko mu izina ry'umuryango wa Rayon Sport mugubwa neza. Nk'uko mubizi byabaye umuco muri iyi minsi, muri aya mezi, iyo shampiyona irangiye turahura tukaganira, kuko haba hari byinshi byo kuganira. Umwaka urangiye w'imikino, hari ibyakozwe neza, hari ibitaragenze neza. Tuba tugiye gutangira undi mwaka w'imikino, hari ibyifuzo, hari inama, hari ibyo twifuza kuba twakora. Murabizi rero mwe nkoramutima muri hano, hari abandi batari hano, ariko mwebwe duhorana umunsi ku munsi, mu bibazo tuba turimo twiyambaza kenshi, tugisha inama kenshi, dutukwa no gushimwa turashimwa, hari igihe dushimwa. Ni ngombwa ko twicara tukaganira. Abari mu buyobozi twebwe dukeneye inama zanyu, abari mu kazi dukeneye inama zanyu, kuko twifuza, iyo wifuza kubaka ni byiza ko unengwa, ushimwa, ugirwa inama, kuko umuryango wa Rayon Sport ni uwa twese. Twe turi hano, abari mu gihugu hagati, abataje hano n'abari hanze y'igihugu. Ni umuryango twifuza kubaka ugakomera, umaze igihe kirekire, imyaka myinshi. Ariko njya nkunda kubabwira ngo amateka azatubaza ibyo twakoze mu gihe twari mu bihe nk'ibi bifata ibyemezo cyangwa se biha umurongo umuryango. Ndetse nongeraho ngo n'Imana izabitubaza, kuko twe turi hano turi uwo serivisi y'umukecuru wa Nyaruguru, y'umwana wa Buruseli, w'umusore uri Canada, abo bose bakunda Rayon Sport. Niba turi hano rero tugomba mu bwenge bwacu, mu bushobozi bwacu, guharanira kubaka umuryango tuzaraga abana bacu, njya nkunda kubivuga. Ibyo rero ntabwo ari perezida w'umuryango wa Rayon Sport, si abamubanjirije, si aba vice perezida, nitwe twese, wowe ufite umutima ukunda Rayon Sport. Ibyo rero ni na byiza ko ntabwo muzumva ko tubarushya, ntimuzumva ko tubagora, ahubwo ndabashimira kuba mwitabye mukaza ngo tuganire. Muzi ko umuryango wa Rayon Sport ni twebwe, ni wowe, ni jye, n'utari hano nitwe tuzawugirwa uko dushaka. Njya mbivuga, twebwe twikora hano twatsinda ku bibuga bakaza
hahandi twa kwegera umfatanye ibikorwa yakwishima yakwishima ko tumwe inzoga na nabashimira hano harasa neza cyane akagira icyo akora tugashaka nabandi no gukoresha ubwo bwenge no gukoresha kugira ngo twubake umuryango ibyo rero nongiye kubashimira kumwitabiriye hari abandi bakiri mu nzira kubera mbuteyaje hari abandi bari bifuje ko tuba turi kumwe batabonetse yemwe hari n'abavuye ku kibuga cy'indege bahita baza hano uwo ni president Sadate kugira ngo aze ntahite yimuhira ayisaza hano ngo twicare tuganire duhane ibitekerezo ngo urukundo nguko ugushyira hamwe ngubwe neza rero turasangira tuganire duhane ibitekerezo haturi ni kuri Glacia Hotel na Apartment akaba ariho ikipe ya Lyon Sport yakoreye inama ni inama yahuje abo bita nka bakada cyangwa se abantu b'ingenzi mu ikipe ya Lyon Sport abavuga rikijyana abafite ubushobozi ndetse n'abamaze iminsi bashyikira ino kipe muri gahunda yo kugira ngo ikomeze itere imbere abangaba rero cyabahurije hano uyu munsi ntabwo ari kwiga uhenda ku buryo ikipe yagaze uko bimeze ndetse n'ibindi byose ahubwo no kushaka amaboko cyangwa se guhuza amaboko kugira ngo ino kipe ikomeze kwitwara neza cyane cyane kubijyanye ko ryigwa n'igurisha ryatangiye hano mu Rwanda aho aba bantu baje kuri uno munsi bakusanyije inkunga itandukanye yo kugira ngo bakomeze bafashe ikipe ya Lyon Sport n'abagabo mu byukuri dusanzwe tubona muri no kipe ya Lyon Sport twabonye wahoze ari prezida w'ino kipe Munyakazi Sadate unakunda kuyitera inkunga twamubonye Furaha akaba nubwo wenda adafite umwanya mu ikipe uzwi ariko abenshi bakunda kuvuga ko wamufata nka vice prezida w'ino kipe ya Lyon Sport cyane cyane kuri inongoma ya Uwayezu Jean Fidèle aho yagiye akunda kugaragara cyane afashe ino kipe mu bintu bitandukanye twaje tubona n'abandi bantu bakunze kuba hafi y'ino komite ya Uwayezu Jean Fidèle imiragende nagana ku musozo akaba rero ari igikorwa cyabaye kuri uno munsi aho bari batumiye abantu bose bo muri Lyon Sport amakuru twaje tubona baba abigeze kuyobora baba abafana bayo bakomeye cyane cyane twaje tubona nka ba Dr Norbert abafana bagiye bazwi hirya no hino muri no kipe Lyon Sport abakuri ama fan club bose bari batumiye kugira ngo haze gukusanywa amafaranga harebwe ko ino kipe Lyon Sport yakwinjira mu isoko ry'igura n'igurisha cyane cyane ko amakipe amwe namwe cyabyumwihariko amakipe y'amakeba yatangiye kuryinjiramo ni igikorwa rero gisanzwe kiba aho abafite amafaranga cyane cyane wenda bafite ubushobozi bwa bwisumbuye bahura bagateranya amafaranga aho igikorwa cy'uyu munsi cyabonetse amafaranga arenga miliyoni 30 ariko akaba n'andi mafaranga azagenda aboneka buhoro buhoro dore ko hari abagiye batanga amapledge cyangwa se abagiye bitanga bavuga ko amafaranga bazayatanga gusa icyatunguranye kurushaho nuko hatagaragaye ba bantu bigeze kuyobora Lyon Sport cyangwa se abantu ba Lyon Sport abafana ba Lyon Sport baze abitwa bamuvunyi nago twamubonye ngo twabonye nka gacinya chance de nouveau prezo ki pa Lyon Sport nago twabonye abandi nka uruhamya mvuga Paul gusa umuyobozi w'iki pa Lyon Sport yavuze ko ubutumire babutanze ndetse bagiye bategeza n'abandi bantu bari bize ko bari buze kuba benshi ariko anashimira bahageze hari abagiye bitanga na Munyakazi Sadate nkuko mwabyumvise prezo bivuga ko yaje kuza anavuye ku kibuga cy'indege n'abandi bashobora kugera hano kuri wa gatanu ariko ibyo cyatunguye no kumenya impamvu no kwibaza nako icyaba cyatumye abo bahoze muri Lyon Sport abo bafite amazina muri Lyon Sport bagenda bavugira hirya no hino batangaza ko ikipe ya Lyon Sport wenda itarimo iranitwara neza muri ino minsi kuba batagaragaye kuri uno munsi ni ikibazo ese koko ni rya shyamba nkuko ryari rivugwa cyangwa se wenda nuko batumviye kimwe wenda n'ubuyobozi buriho kuri ubu ngubu bujya bowe na Uwayezu Jean Fidèle amafaranga yabonetse rero ubwo ikipe ya Lyon Sport ikabigiye kujya ku isoko abakinnyi bamaze iminsi bayitwara twabonye ko Anier Ija bamwe ikipe ya Police yamutwaye Joachim Ojera nawe ikipe ya Police yaranje kumvikana nawe ubwo nayo nicyo gihe cyo kugira ngo injire mu isoko irebe ko yahangana n'abakebe igihe sports ibi kubereye ahantu hose haba ku manywa haba nimugoro haba mu mvura cyangwa se kuzuba tuba tuhabaye ubwo ukomeze ukurikire ibiri kuri channel yacu ya igihe sports.